Psy Boost Your Talent Competition. Baby, my love. Iyo ndi kumwe nawe genda nsongozo ibyo bikamotiva yuko nzabana nawe urukundo rwacu ruzagera kure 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 kura cha kure kure kura after kure kure kura che kure kure kura after jagenda we ni forever. Now see yose yatwanga cyangwa sitana gakizwa gisineze kuzakwanga baby my love. Now see yose yatwanga cyangwa sitana gakizwa gisineze kuzakwanga baby my love. E ri joro rije nawe na kunze kuva ke bambi kazi y'uburwane zo sanabyo tambukanisheza hose ari feza ja undutire feza uri nyirabisabo mukobwa birwa gasabo bavutse kumwira kubisabo a uteye busambo za kuri ndubusambo je nawe si yose yatwanga cyangwa shitana gakizwa gisineze kuzapanga baby my love. Nawe si yose yatwanga cyangwa shitana gakizwa gisineze kuzapanga baby my love. Kemeriye asoje bacyafite iminota igera muri ibiri. Yego wemereye kuririmba indirimbo yindi cyangwa se wabo wumva usoje kugatinda soje so indirimbo nta kibazo nta n'igisubizo ngo itangiriro rigira iherezo byatangiye nibaza iherezo birangira mbona n'icyerekezo gukora cyane bikugeza kureba cikine ry'ukanabura ingemo impano zihari ni nyinshi zandagaye ku mihanda reka si imyanda twiziritse imikanda kuva kera nkiri muntu kugeza nshira n'inkoni abarisitwe turarimba nyimbafata bushati mbafata nk'abana bateruye ibiti byuka bikeye kabiri biyita basaza sha nyuma tuzi ibikorwa isi bigira ukenera bo bushaka kurimba uko niko nzinjira beat yeah. Psy Boost Your Talent Competition.